periodarium and nkuko bisanzwe buri ka kwa kane ndetse no kwa gatatu samaye ndetse na sambiri z'umugoroba it's fine word ndakwimenya uya I'm not going to be able to do it. Nakure, Niba waravutse uri inzobe nabwo
ntabwo ndabona abantu bihinduje igikari sinzi impamvu bakunda niko bidashoboka ariko urumva niyo priority abantu b'igikara bafite niyo nkora make up ntabwo uhaba uri igikara ngo ugire inzobe nkugumisha ya skin tone ya nababwiye nkugumisha ukuri niba uri n'inzobe ntabwo ushaka kugira igikara mbese make up ntabwo ari transformation ahubwo ni revelation bavuga niba uri inzobe niko mbese bwa buyobe bwawe bugaragaza ute urasigaho kakantu kajyanye nawe k'inzobe n'ufite y'amaso meza urayagaragaza bwa bwiza bwawe hari ukuntu yagaragaza mbese ntabwo ari ugutransforma ahubwo ni ukugaragaza kwa ubwiza bwawe ariko mu busanzwe ubundi abantu badakunda make up bavuga ko make up ziri too much twabigeranye no kwitukuza turebye ko umuhungu w'umuntu ashobora kumuraga bati ntaragera byiza uyu nguyu ntabwo muzi yahindutse duhutari ariko rero ikintu ntabwo ndi kubyo uri kuvuga ntabwo ari inyongera bwiza kwitukuza se ni inyongera bwiza sasa umuntu mwiza se ni umuntu w'inzobe ntigushatse kuvuga ko umuntu mwiza ari umuntu w'inzobe kuri we ni nk'uko nanjye si byo wenda ashobora kuba numva ko labelo ariyo nziza kuruta uko washyiraho ibitukura ariko Celine yandeba akambwira ati pasika kangana nticaye imbere ya kamera usa kwa kundi ariko niba ari ibyo na make up nta wazikora no kwitukuza nta wabikora oya make up ziva uzishyira aka kanya ejo ukazikora uze kwitukuza uyu munsi ejo uzabyuka byose basubiye kuba igikara kandi ikindi cya make up yihariye ni uko uyisiga hari purpose runaka niba ugiye muri fete niba ugiye kuririmba kuri stage uba ugomba guhinduka bitandukanye n'ukuntu hari uri mu buzima busanzwe niba ugiye muri biro dufite makiyaje tugusiga niba ugiye muri siporo hari no kwisigarabiro nayo ni makiyaje si ubundi wigeze wigira ibyo ukora meka mu ishuri ya pari yo kuba warabikoze wenda wiga segonderi wigeze ujya mu ishuri ryabyo noneho ngubu umuprove uti ufite impamyabushobozi makiyaje nayitangiye navuze ko nayitangiye ari ikintu cyo kwica ari ibintu bindimo kugira ngo birakura nkihugura njya ndeba ama YouTube nsoma ibitabo bigiye bitandukanye mbese ni nk'aho ari njye wayiyigishije ntabwo navuga ngo naragiye nicara mu ishuri ahubwo y'amafaranga yo kujyana nkashyira mu ishuri njyewe nabyigiye online nkavuga niba make up ya Kim Kardashian ndashaka uriya muntu yayisize ate nkajya kwihugura mu bitabo bigiye bitandukanye nkayimenya gutyo ntabwo nigeze mvuga ngo ndagiye mu ishuri ndicara ahubwo nagiye ngira amaseritifika agiye atandukanye y'aho nagiye mbikora mu mashagi atandukanye mu ma big event nkagira amaseritifika yayo ma makiyaje ariko ntabwo navuga ko nagiye ngo mbyige mu ishuri umuntu wese ntubwo ngo ashobora kuyikora ashobora kuyikora cyane rwose kimwe no gushobora no kujya kwiga waba undi kimwe nta kibazo kimwe no gushobora kujya kwiga wowe nyine arimo ndumva ndabona ngeze tanga ubutumwa ndareba ndabwira ko ushobora kubimenya nyuma y'imyaka mubikira neza iyi yose twibitse ndetse mbere uretse kuvuga ko nyine gukreya byafata nk'imyaka irindwi kubyiga oya iminsi ibiri ahubwo ujye kuri YouTube gusa na Instagram nzajya ndeba Mario ni we umakiya Kim Kardashian nkuriya Mario nyine ni umugabo si byo wowe uri umukobwa bihura bite gutya umugabo amenya ngo Pascal byagenda gutya nawe ukamenya ngo Pascal bihurira he byose umugabo icyo umugabo yakora n'umukobwa yagikora hari ibyo ugenderaho niba wenda kureba uruhu runaka bisaba iki like nko kureba ko ufite uruhu ruri warm ubundi habaho skin tone eshatu y'uruhu atatu habaho warm hakabamo cool hakabamo na neutral ni ukuvuga wowe ushobora kukubona ntabwo oya wahubwo ntabwo ubishobora we ni igiki we ni cool ugende warm we ni cool kubera ko bisi kubera ko ushobora kumubaza ari oke hari ushobora ubundi birebera oya riga arahari mva fata urebera ya magufwa yanjye ntumvune ntumvune hano ushobora kubiharebera ubikora nta kintu wisize warangiza ukajya nk'ahantu hari nk'urumuri ukareba imitsi yawe ya hano iyo iri ubururu iyo ni icyatsi si byo kuko hari iya papo se hari n'ibivanze kugira ngo papo nicyo kiri kuyarashya ibi ngibi ubu ntabwo nayibireba ngo mbiritamyinge
kubera ahantu wenda turi ariko bireba nko mu gitondo nta kintu wisize nta mavuta ukareba gutyo ukamenya uruhu rwawe nanone ikindi uramubaza seri mfasha urukombirize belize ni warm habaho warm light warm na deep warm urabona nka Miss Vanessa ni deep warm igikara cyane ariko uyu nguyu ntabwo ni light warm ntabwo namubwita ko ari inzobe ari light warm noneho ikindi ushobora kumubaza iyo ugiye ku izuba hari igihe iyo nanone biterwa na melanine hari igihe ugiye ku izuba uramubaza ati se iyo ugiye ku izuba urashya riragutwika iyo rigutwika melanine zawe aba ari nkeya iyo ritagutwika cyangwa rigutwika gahoro melanine zawe ufite melanine nyinshi ari byo abantu bari wo tundi ufite melanine nyinshi abantu b'inzobe bafite melanine nyinshi ni gutyo ugenda ubimenye rero urumva ko umugabo ibyo yabimenya umukobwa yabimenya biroroshye ese iyo ugiye gukora makeup ku muntu ukoresha marque ukoresha Yves Saint Laurent ukoresha MAC ukoresha se izi ziri konseya voilà babandike izi zijyanye na po y'abantu zitangiza ku buryo na makeup si nziza uhora wisiga bino bintu ku maso nabonye ko azagaza amaso ntabwo ari byiza kwisiga n'ibintu makiyaje buri munsi niyo wanayisiga ugomba kwita makiyaje iyo utashye njye rero makiyaje nkoresha na experience nzi makiyaje nyinshi mbere y'uko nyisiga umuntu ndabanza nkayijyana mu rugo nanjye nkisiga nkasohoka nkareba ati njyewe ni iyihe efe izantwara iyi nyanze mba numva ko na mugenzi wanjye ushobora kumwaka dukomeje kuri iki turabizi abantu benshi bamaze imyaka n'imyariko banafite imyaka 60 tuvuzemo Madonna tuvuzemo kandi I'm sure nta narimwe umubonye adafite makeup ntiwana musukura nari hana buriya iyo adafite makeup ni umukongomani none se ko babisiga wa buri munsi ahubwo ngenda ntekereza ko ari karite ya produit babasiga oya nanjye nabyisiga buri munsi kuko nanjye ntabwo wenda ngisiga kabiri kuko kenshi ndi mu bintu wenda biba byasaba ko nkora nka makeup nk'umakeup artist ariko bari icyo baturusha nkamwe ntabwo nababwira ngo mujye mwisiga buri munsi bari icyo baturusha iyo ugiye kuryama ari demake buri umwe wese yagikora ariko akarusho bakora bashyiraho bakora ama treatment y'uruhu rwabo yaba bahora barundaho baba bafite nibura kabiri mu cyumweru cyangwa rimwe baba bafite ama mask baba bagomba kwisiga kugira ngo ikureho bya bintu byose akomeze ari fresh nawe rero ubishoboye ubikora waza ugisiga buri munsi nta kibazo ako ka mask ikoresha iyi maske ikombe ku maso maske ni bya bintu natwe twabikora kandi iterwa iterwa n'icyo ushaka kugeraho ushobora gukoresha ako kombe ushaka kurugaho etape par etape nawe ushaka kugera nko kuki kuko nshobora kwisiga nk'urunyanya kugira ngo akabiri kanjye wenda akabe kreya biterwa n'icyo ushaka kugeraho haba amahitamo ugenda ukoresha n'uruhu rwawe uko rumeze ntabwo na determining ngo ukoreshe iki biterwa n'icyo ushaka kugera watubwiye ukora ubwiza bwo mu maso si byo ariko ukora n'imisatsi uyu munsi afite izi dread ubushize ntabwo ni uko ibyo nari mfite ubushize n'iki n'iki byose biriya bintu ubundi nta kuntu bibaho umuntu abikurikirana wenda tuvuge twe amezi abiri ubundi nshyiremo produit ubundi nogoshe umuntu abikurikirana gute indi example nyihangane ni uko nk'umusatsi wa ko wari umeze ukwezi gushize ntabwo ari kumeze umuntu agendera ku kiri ahita amenya ashyira mu mutwe yego murakoze ku byerekeranye n'imisatsi hagira nk'uko tugira ibihe ushobora nk'uko tugira ibihe mu mwaka igihe cy'izuba igihe cy'imvura igihe wenda gisanzwe nkanjye nari mfite imisatsi myinshi kuko cyari igihe gisa n'ubukonje biramfasha kuko iranshyuhira barumva ku mutwe nambaye ariko iyo ngeze mu gihe cy'ubushyuhe mpindura ruhu nkashaka ibintu byoroheje ku mutwe pe nibyo numva numva nshaka mu gihe cy'izuba ikindi ku bantu basuka n'abadasuka ubundi iyo ugomba gusuka amezi abiri ku bantu bafite coupe ni ukwezi kumwe ukadefiriza epose
abantu bagira amakopi aba agomba gusuka nyuma y'ukwezi kumwe akadefiriza gutyo gutyo abo babyoroshye ku bantu bafite imisatsi miremire nibura amezi abiri atatu biterwa n'ukuntu repuse zimeze hari igihe repuse ze ziba zikomeye cyangwa zidakomeye noneho nyuma yo kwa kudefiriza ntabwo tumukonse yaguhita asuka nibura amara ukwezi wa musatsi nawe uruhuke wa musatsi nawe awuhe ubuhe wisanzure wongere ukure mbese atagiye kufundika nta nubwo dukonse abantu gusuka cyane iyo wakoze treatment za umusatsi umusatsi usutse n'udasutse bikora kimwe iyo ni experience nagiye mu mwaka wose kuko njye niga namaze umwaka ntasuka n'usuka dusanga turanganye rero kugira ngo usuke ugomba kumara nibura nk'ukwezi cyangwa amezi abiri kugira ngo nibura haze mu turepuse bya bisuka bigwa n'ahantu bifata bikurinde no gucikagurika Naize muri WD ni ishuri rire international ryo mu Bwongereza fite level 1 na 2 nditegura kujya kwiga level 3 ene mu 3 no kuvuga iki level 1 na 2 ni kuvuga iki eh mu bintu by'imyuga bigira ama levels nk'uko muri university habaho narikize ngo wenda level 1 n'ubu nindangiza level niga level 4 nzaba ndi doctor zaba nitwa Dr. Celine. Wow. Urumva rero nshobora kwiga umwaka uza nkiga level 3 na 4. Uba wageze handi doctor umuntu ashobora kuza ukamureba utamupimye ugatuvuga ati urwaye iki. Wow. Izo level zigenda tunyuramo. Ibyo inzara birimo. Oya. Ariko ndabizi kubikora. Urumva uri kujya mu levels urumva Celine ari yo passion yawe nicyo Celine azakora uzakomeza waguka waguka ariko waguka muri makeup na you know n'imisatsi n'ibiki urumva ariko Celine yazagomeza yaguka cyangwa afite ndani ndetse iyo mukoze passion ubwo urumva ngiye nko kuguruka urumva nahita ngera nko kuri kane icyo nifuza mu kanwa bwanjye ndetse icyo nifuza buzima bwanjye haba muri maquillage naho ndateganya kujya kwiga mu kigo cy'ire international kuko inaha haba muri Afrika no mu Rwanda aho ntuye ntabwo haba ikigo cy'ire international kigisha makiyaje niyo mpamvu ntajya kubyiga ariko imisatsi ndifuza ko nzajya mu kindi kigo nkakomeza ibyo nize kuko muri Kenya ntabwo nahiga ntabwo ibyo nize ntabwo bafite ibirenze ibyo nize baracyari munsi no muri South Africa nahe nabonye muri Afrika bakiri hasi ndifuza rero kujya mu rwego rw'ire international nkiga level 3 na 4 nkaza ndi nka doctor. None se nk'ubu ngubu ku kwezi ushobora kuba wunguka angahe winjiza angahe uretse no kuvuga ku kwezi nibura nko ku cyumweru ntihabura nk'ubukwe bubiri cyangwa butatu nkorera cyangwa ibiganiro bigiye bitandukanye cyangwa abantu ku giti cyabo nibura ku cyumweru iyo byagenze neza muri weekend n'ibihumbi 300 kuzamura akwiye rero njye kwibona ubona ni ku giti cyanjye nsiga sinzi ya niba ubwo byo muri salo ntabwo mba mbibaza ariko 300 kuzamura ararenga kandi ni meza cyane mega ubwo n'abadokteri bizagenda rero wese ubizi ku mazina njyayo gukomereza ku bundi muri gupfusa ndabona ndi gupfusa sinzero ntayo gupfusa kuri niba bikunda ibintu bifite akamaro kuko ejo udahari n'ibyo batunganya kugira ngo simba ntabwo nabo mba nagize bize ndabona udahari isoko biminsi ndabona ni rwose Belize ni rwose Belize ihita yeso dusese amakara ibintu byose biba mudakusanya bigenda amashusho ari hejuru ibiti n'amabuye byose Belize rero ufite impano njyewe iyo mbona umuntu birashimisha ufite company yitwa talented hand iyo umuntu afite iyo mpano mbese nzaza ni ukuri ni kariyo ni kariyo kuko goodbye ngenda mwemera kuko iyo ndi niyo ndi kumusiga maramba ufite ubwoba ndetse ahita ambwira hano ni aha arabizi
Biriza shambere gakuriye umusize. Arabizi cyane. Ariko njye nari wabekunda. Kuri wowe ndabibura kugiye byaramenye kwisiga mu matsika abandi. Celine arashobora kwisiga ariko nta kigani cy'ubutatu zatumiramo Biriza. Biriza zatakaje. Ariyo mushitsi undi uzatwigisha aho basiga. Nice. Na Pascal maze zatwigisha. Namari cyumweru muri talent zose zazanamenye ikintu. Go. Ariko turashaka kujya kwiga ibyo bya level 1 bya oya. Wowe njye nzajya muri talent zose ntabwo nzajya. Imisatsi buriya ni ikintu kigora. Nk'uwo imisatsi yanjye yanze gukura. Naroboshe kuwe ari kiri reka ndajyana. Ariko wowe rero ntabwo ari imisatsi gusa idafasha. Ni ikintu kizi narabivuze ubijyana. Nabyo biba bya fekta. Ubwo njye ngiye imaraka. Ariko nanone hari ibyo umuntu aba afite ibintu byose arijya pe. Ariko ubukeneye nanone turituma mu mutwe. Urumva Celine tugisha kuri iyi nshebe rero tunasubira iyindi. Wakoze muri sala? Yego. Kandi hazaga n'abaminisitiri basaga mu nsi by'inshuti yanjye. Barahari bakoraga treatment kuva ku wa mbere. Byose ibyo wamubwiye akagaruka. Njyewe wakase nasuka rimwe nkagaruka nkagusanga inama. Iyi mishatsi iratandukanye. Nanone uwo nguwo rero wamubwiye. Hari sho. Muri salo hari ukuntu dukora. Hari ukuntu habaho kuba wenda treatment nabukoresheje nanjye rero nakoresha. Buri wese aba agomba kugira treatment mbese ni umuti wa buri ndwara. Ushatse kuvuga ko ikosa atari iryo. Ni ukuvuga ikosa ntabwo ari iryo. Ahubwo ni iki cyagombye, ni ikihe kibazo umusatsi wawe ufite, ni iyihe treatment ishobora, ni iki cyagufasha kugira ngo ube wabikora. Rero niba agenda nko muri salo bakamushyiramo treatment y'umuntu wenda imisatsi ikomeye, n'undi nawe bakamushyiramo iy'imvuvu, arwaye ubundi akaje bose ni ya yindi imwe nta kintu. Ariko Celine ndanasanga ariyo mpamvu yanjye yagwingiye. Kubera ko rero uranabunga. Nanone usanga ejo wakoreye ikibagabaga, ejo kimironko. Kuvuka ebyiri imwe inkorere ni ukuri oya pana kuva navuka ahubwo ikintu gisekeje ni uko kera nagira imisatsi miremire kuko kundi gukiranyiza segonda gusa umusatsi tiza ivuba vuba aho nyuma byaje sinzi ukuntu byagenze yiga rwose ntinarenga ingana nka gutya na shampo ukoresha byose mbese niba hamwe hakunaniye genda ku wundi urebe niko urebe bizagenda agutangire wirinde kujaraja. Hari ukuntu abagore twumva ngo harahari salo ukashyagiye ugiyeyo akakubwiye ibye ejo ukumva harangwa indi kimwe n'amavuta ugasanga ngo uyu munsi ngo warwaye utungo shyira haka utundi cyangwa akaza akakubwira nk'amavuta nk'uko bivuze ngo yagiye we yarangijije ngo nawe yisige ngo ibi ngiye umusatsi wanjye warakuze ngo nawe byisige ngo ya imisatsi nayo tugira amateste tuyikora rera rwose tukamenya ko nanone ikindi ntago hari umuntu ugira imisatsi ibyibushye ku mutwe, hari n'umuntu ugira imisatsi mikeya ku mutwe, hari n'umuntu ugira iri medium. Nibyo ngibyo nanone ntago uzifuza umusatsi wuriya mwinshi ku mutwe kandi wowe uruti rwawe ariko rumeze ni kubukeye ni ukuvuga uruti rwawe ntabwo mwabyumva kaba ari gatoya mu gihe uruti rwe rw'iseri ni ukuntu umuntu aba akoze. Ahubwo icyo ukora za deep treatment zigenda zigakora kuri rwa ruti. Seri ikibazo cya nyuma ndi bukubaze kirimo utubazo tubiri. Akambere kube hari ukuntu usuka umuntu ngo ejo uriya ngo yanteye imvuvu cyangwa eske rero aho wamugani ko umuntu awukora umusatsi akakuzanira imvuvu cyangwa imiruburu voila. Icya kabiri ndi bukubaze wagendeye ku cyo uhitamo kugira ngo umusatsi wawe use gutyo. Nanjye ni nkuraho nzaza ukiremo nende wadibaza nk'uko na marende ni twirise urakoze icyo kora kuvuga ngo imvuvu. Nanone kintu muri salo tuba tugomba kwitaho isuku y'ibikoresho uretse no muri salo honyine ni no muri makiyaje. Isuku y'ibikoresho mu misatsi ibisokozo igisokozo wasokoresheje umuntu ufite imvuvu ntabwo ari cyo wasokoresha umuntu udafite imvuvu. N'umusokoresha cya gisokozo ejo uzumva ari kukubwira ati nanduye, wenda nkatwe tuba tubizi araza akakubwira ati nagize imvuvu ugatuza ukora ukamubaza icyazimuteye ukaba wazikuramo akongera agasubirana ariko ukamurinda ko yongera gukoresha cya gisokozo. Ikindi wambajije ku misatsi njya guteramo tenture ubundi dukoresha revlon colors ni tenture z'originali ziba ziri ni creme
ntago ari zifu zira zifu nabwo tuzikonse ni tentire ya creme kugira ngo ujye kuyirepto dufite karashati irimo tentire zigera mu ijana tureba skin tone yawe ibyo nababwiraga muri makiyaje ariga birasa tureba skin tone yawe ukegereza kuri kara runaka ashaka wundi uramubaza ubanza kumva n'umukiriye icyo ashaka urashaka umutuku niba ashaka umutuku urareba skin tone hari imituku myinshi pe ku buryo no guhitamo birakunanira uramufata ukareba uruhu rwe ukegereza kuri ya kara ukareba kara ya macinga n'uruhu rwe niba ari dark ntabwo umushyira muri light uramushyiramo ya yindi ijyanye n'uruhu rwe nyine turabireba ikindi kuba nahitamo iyi ngiyi iyi style yitwa two-tone ni two-tone colors ushobora gushyiramo umutwe wose karimwe cyangwa ukabihinduranya ni processes ndende kuko unabikorana na tension kuko iyi kara nashyize aha ibishobora kuba yaza ikanduza iyaha hari ukuntu rero tubikora mu buryo muri professionnel etape kuri etape ku buryo bitaza kwivanga ntabwo tugira inama ku bantu badefirije bishobora gutuma icika kubera ko uba wakoze etape nini cyo kuzuva kuri kane ujye kuri gatanu nta kibazo nka hano ni kuri gatanu ubu hano nta kibazo ariko hano ni ku icumi ariko nanone ngiye ntacyo bizantwara kuko umusatsi wanjye ni natireyatuzatugira inama rero abatukurikiye ariko sindi abaha inama ko ntacyo batabwira abafite tara yo kumakiya cyane cyane abahungu bajya kuvuga kize ese ubu ngubu abatazishyiraho kandi zikenewe kugira ngo bazabereka amafoto agiye atandukanye ariko icyo nagira inama niba ufite tara ubiryamishe wigira ubwoba kora ibishoboka byose kugira ngo ube successful mu buzima bwawe yataranza kuri iki kugira ngo mbese nyizamure ibe navuga successful itsinde ibindi byose ibi byose ni ukwiha goals na purpose ukavuga kandi ukemera kuzikurikiza niba uvuze ati niyemeje kubyiga ubwo wiyemeje kubyiga ibiri ku ruhande bireke ukurikire ya nzira yawe byose ubu uzabigeraho nta kwitinya mbese niyo ubwiye mbese mwebwe nk'izihe taramo waba ufite umwana araririmba uririmba twamwakiriye ubwo ndayishatse ndayibura iyo mfite ariko nshobora kuza nanjye ukanyigisha bayide badashaka kuzana nanjye menya ko turasa triyaharisi turabizi natwe ngo tudeye none kubishushanya nka biratuma bishusha aho turapeze kiri reka tugushimire rero kuba waje kuganira natwe twungutse ibintu byinshi nge nakunze ukuntu ibintu ukora urabyumva hari ukuntu umuntu asobanura ibintu ukajya wumva skin tone nk'utwo ndadutahanye impamagara christelle utazanye babaga reka techniques-Celine nagende rero murakoze kudukurikira serivisi murakoze cyane namwe kuba umwana ndetse nawe wakoze kuba watumakiye twe munsi turirwa turi ngira ngo nk'uko mwabibonye mwabashe kubona ukuntu Celine yadusitinkuye neza cyane yatugize abadore ariko arakaniye yatubwiye ngo akurikiza skin tone ariko wowe ugura igiki nanjye ngo ndi kura ari kura kura yoko uri kumwe wamu layiti afashe reka twariganye muri wda muri hajya ni sezo ya mbere akumana muri bagira kwenda reka turere dushimire Celine kubwo inama zitandukanye yagiye atanga twizera ko kandi nawe mwagiye mwize ibintu byinshi nk'ubu nanjye hari ibintu byinshi nagiye niga nizeye yuko ngomba kuzajya njya
massage, I'm going to go to the hospital. Turabyakira ku bwinshi igihe cy'umuntu cyiza. Naho utaha, see you. Bye. Bye.